Hello bakunzi bacu mumeze mute bantu banje mubira camo neza twizere ko mukomeje kugira umunsi mwiza twizere ko imukomeje kugira ibihe byiza mu mpande zose z'igihugu amajyepfo amajyaruguru burengerazuba ndetse n'uburasiro bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali uyu munsi rero mbazaniye makuru yo muri entertainment amakuru yo mu myitagaturo kabisa ariko nubwo arayo mu myitagaturo n'amakuru nge ku bwanjye nabonye ko ari amakuru adashimishije nabonye ari amakuru kabisa ari makantu ari makantu kabisa tugiye kugaruka kuri The Ben ufite igitaramo i Bujumbura mu bushize murabize makuru twagiye tubageza hagiye atandukanye ko The Ben afite igitaramo batura mugabo mu gihugu cy'u Burundi kizaba tariki ya 30 ndetse na tariki ya mbere tariki 30 z'uku kwezi ndetse na tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 afite igitaramo mu Burundi kimbatura mugabo cyatari ndetse yishyuwe arenga miliyoni 40 papa miliyoni 40 nta wundi muhanzi mu Rwanda ujya wishyurwa amafaranga kugira ngo akore igitaramo ariko amakuru twakuruye ntago ari amakuru meza kabisa yabaye amakuru yanditswe n'Inyarwanda atangira avuga ko The Ben yahaye gasopa abashaka kwica igitaramo cye haha umuhanzi Mugisha Benjamin uzwi ku izina rya The Ben utegerejwe gukora igitaramo mu Burundi tariki ya 30 nzeri niya mbere kwakira yahaye gasopo abari mu mipango yo kumwicira igitaramo ndetse yongera no kubibutsa ko ari we gisamago gikuru mu murwa ati ninge gisamago nta kindi gisamago gihari ati nyuma y'ibisamagwe haza tundi dukoko dutoya gisamago nicyo gikuru kuva byatangazwa ko The Ben yishyuwe amafaranga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ajye gutaramira i Burundi hahise atangira gukwirakwizwa amakuru avuga ko hari abantu bashaka ko iki gitaramo kitaba bivugwa ko ari abamufitiye ishyari gusa ariko ibyo byose byavugwaga umuhanzi The Ben we yari yiturije ntacyo bimubwiye ndetse ari nako akomeza kwitegurira igitaramo cye bucece ubundi ushaka kwereka abantu ko ibintu bari gukora utabyitayeho urakomeza ukendereya ugakora ukabicisha ibikorwa gusa ahubwo akaba ari byo babona abantu batandukanye bakomeye mu myidagaduro bakomezaga bagenda bagaruka kuri iki gitaramo uyu muhanzi agiye gukorera i Burundi bivugwa ko hari abashobora kuba bari kukigera majanja ngo kitazagenda neza barasengera igitaramo cya The Ben ngo kizagende neza ejo bundi ku rukuta rwa X yahoze yitwa Twitter abantu bakomeye bakoresha urubuga bazwi nka Big Fishes cyangwa se bakurikiranwa cyane kuri uru rubuga ubwo bari kuri space bagarutse ku bugambanyi buri gukorerwa kugira ngo iki gitaramo kitaba bavuga ko hari abantu babiri inyuma batifuza ko iki gitaramo cyagenda neza abenshi babishyira mu majwi bavuga ko biri guterwa n'amashyari umuhanzi The Ben nanyarukiye ku rukuta rwe rwa TikTok agira ati ntabwo wandwanya ngo nsinde nicyo nakubwira ndagukunda Burundi ibyo bintu cyabyanditse ku rukuta rwe rwa Facebook nagira ngo mbamenyeshe ko buri wese uri inyuma y'ibi byose ko iyo mitwe yanduye gusa ntacyo yadukoraho na gito mu Rwanda nta magambo ya The Ben abwira abashaka kwica igitaramo cye aya magambo ku muntu wese usanzwe ukurikirana hafi imyidagaduro nyarwanda ahita amenya ko icyo yashakaga gusobanura rero hakomeje kugenda hajya na post nyinshi zigiye zitandukanye ku ruhande rugiye rutandukanye post zitandukanye kuba influencer mu Instagram abamwe bagiye bandika ati birababaje kubona umuhanzi agira irundi shyari umuhanzi agira undi muhanzi shyari mugenzi we kugeza naho atanga amafaranga ngo bahagarika igitaramo cye so murumva ko rero byanze bikunze ibi bintu bifite aho bituruka turaza kuza kumenya rero aho bituruka ibi bintu byanze bikunze
by'uko The Ben akomeje kuba cyagambanirwa kugira ngo igitaramo kigipfe. Ibaze ariko ibaze nawe ariko uri umuhanzi ukomeye ufite igitaramo, ukajya kumva ngo hari abantu bari gutanga amamiliyoni n'amamiliyoni kugira ngo igitaramo cyawe wenda cinjirwemo n'izindi nzego runaka cyangwa se nabandi bantu runaka ubundi noneho bakice gipfe ku mugaragaro birangira kitabaye. Na makuru kabisa twumvishe twumva arababaje cyane, ariko aranababaje wa mungani kuko ibi bintu bitangiye kuza muri industry music yo mu Rwanda byaba ari ibintu hari bitari byiza na gatoya, byaba ari ibintu bidashimishije kabisa kumva ko umuhanzi umwe yagambanira. Ndari ko sibye ko icyo wakora cyose ntago The Ben wa mugambanira wa muntu we. The Ben bro ni umuntu wamaze kubaka izina rikomeye cyane ku rwego kandi rutari urwo mu Rwanda, ni ku rwego mpuzamahanga. Ibyo bigaragarira mu bitaramo tugenda tubona The Ben agenda akora ahantu hagiye hatandukanye. Mr The Ben iyo agiye Uganda Juji sare irakubita ikuzura, amatike aragurwa nta n'imisigara, abantu bakuzura no hanze bashaka kwinjira. Yuzuza Stade The Ben, yujuje arena, nta wundi muntu wigeze ubikora. None ngo urashaka kumurwanya, urinde wo kumurwanya. Ariko byanze bikunze turaza kuza kumenya, turi gukurikirana amakuru hafi aho ngaho tutaramenya neza ko ari impamo, ariko turimo turabikoraho neza gatanu ko kandi kugira ngo tuze kuza kumenya abo bantu babiri bari inyuma y'ibi bintu ni bande. Byanze bikunze turaza kuza kubamenya mu bushishozi ewana n'ubucukumbuzi bwa Danger Trends 250 TV igomba gukora. Nubwo twakomeje kugenda tubitsinda tubishyira ku ruhande tuvuga ati ibi bintu ataba abantu babiri atiki, ariko twakomeje kugenda tubishyira ku ruhande, ariko nta n'impamvu yo kubishyira ku ruhande kuko nibivugwa nibyo twasomye nibigaragara yuko twakomeje kugenda tubyumva hirya no hino ko abantu babiri ni Bruce Melody na manager we Coach Gael umunyamafaranga ukomeye cyane ngo bashobora kuba aribo bantu bari inyuma yo kuba bakica ikintu gitaramo cya The Ben. Coach Gael ushobora kuba uri gutanga akavagari k'amafaranga kugira ngo ikintu gitaramo kiburizwemo. So ni nyuma y'uko rero Melody we yagiye mu Burundi, yigeze kujya mu Burundi ejo bundi hashize bamuhereza amafaranga atagera no ku $100,000. So ariko wabona ukuntu The Ben bamuhaye $40,000 nta amaze n'umwaka nta ndirimbo asohora, umenya hari byabariye ariko ntibyakagombye kubarya. Ibyo ni ukwikanira umugisha wundi niko bavuga. The Ben rero kumva ko abantu babiri ngo bashobora kuba babiri inyuma rwose ngo ni Bruce Melody na manager we Coach Gael, ariko rwose turakomeza kugenda wa mungani tubirebaho tubishakira amakuru ya nyayo kugira ngo dutange amakuru atomoye koko, kugira ngo tuze kumenya abantu bihishe inyuma y'uko kugambanira The Ben. Ariko icyo tuzi icyo nuko Imana ibirimo byanze bikunze umuhungu The Ben the Tiger, Imana igomba kuzamufasha igitaramo kiwe kikazaba byanze bikunze. So rero byari ayo makuru nari mbafitiye, nta byinshi bindi najyaga kongeraho kwari kugira ngo tumenye iyi breaking news ya The Ben ikiri kumuvugwaho twumve uko bimeze. So rero ciao, mukomeze kugira ibihe byiza, turakomeza kugenda tubasuka amakuru agiye atandukanye uko amasaha agenda akurikirana, ndetse n'inkuru ya The Ben icyo tumenyeho cyose turajya duhita tukibagezaho. Ciao rero mukomeze kugira ibihe byiza.